Uramutse umubonye koko wubaka inzu etaje. Wubaka inzu gute se? Nyine akayiguha, akavuga Okay, ati no, ngiyi. Banza wumve, Sabe. Ni umugabo wawe, yaragushatse? Oya, ataragushatse. Ni igiki? Ni umuntu nyine, ni umugabo uri aho ngaho Ni umutereta. Umusapono. Umusponsor. Hama agutamo ibyo bidayimoni byabo. Noneho ubu twaranabamenye, mwabaviye mwe, mufite ibintu muhamura mu bana b'abandi. Cyangwa se ngo hari igihe ngo umuganga wo muri Nigeria baramwandikiyemo umuti. Avuga ati, Wavuze n'abanyarwanda bacu. Bro, aha njyewe reka mgira inama abakobwa bari hano. Irebeho neza wa mukobwa we, ufite imyaka ingana n'iyanjye, sibyo? Ariko ufite umuviye iruhande ugufasha ibyo bintu byose uzi byoroshye biri aho nyine Uba bwa mu buzima. nzu nziza. Uba mu nzu nziza. Uyishyura. Ni nawe uyishyura, anakugaburira, anakwambika, gukora buri kintu cyose. Ariko se basi umwaka umwe, wa kabiri, wa gatatu, wageze kuki? Si ukiri hahandi? Ntabwo ushobora ko ayo mafaranga umuntu yayaprofita agahita ayabyaza umusaruro. Amafaranga aje gutyo niko agenda, Sabe. Ni ukuri kw'Imana, niko agenda. Amafaranga utakoreye nta kintu. Ibaze ko ngewe ndabizi neza, hari umuntu bagize guhereza miliyoni 2 twicaranye gutya ziri Z'ubuntu se? Z'ubuntu, nta n'ikintu na kimwe zimaze, bro. Ibaze ko atiguriyemo n'umwenda, papa, umwenda. Uri Wampaye kumva? nimero y'umuntu watanze ayo mafaranga. Ntayo nguhaye. Ebyiri arabara, arayahereza umuntu. Uri kumva ibyo bintu ndi kubabwira? Inshuti zanjye zirabizi ko ibyo bintu bibaho. Uri kumva? Mm. Mu gatondo yabyutse ambwira ngo nimuhereze 2000 byo gutega moto. Uzagiye he se? Ya mafaranga atari ay'umugisha. Niyo mpamvu si nkubeshya, mfite trauma ku buryo nanjye nari meze nka ba bandi nyine bavuga ngo nta mugabo muzima ubaho. Nta n'uwo mugirana ibihe Na runaka. No kumbwira ko ngenda mwiza, twagiranaga beef ku buryo n'ubushuti twabaga dufitanye bwahitaga bumanuka. Gutumbwira ko ndi mwiza ubundi. Noneho hari nk'abajama banjye tuba turi kumwe, akavuga ati: "Njyewe mfite umwana umeze neza, umwadeperi." Wisengera. Ngo mwadeperi, ngiye kurongora, mushyire amago. Hama numushyira amago nyine nzahita nza twongere twikaraga imihanda tuma yaga. Bro, wibaze uri kurongora umwana w'abandi. Yego, n'abarabure mwaba baby mwe, amaniga twirirwa nta mugani. Man, mbabarire, so genda umukristo barabizi, ariko abaniga dusengana birirwa bavuga ngo bagiye kubashyira amago basubire imihanda. Niba hari n'ikintu ushaka guca ku bahungu, wa muhungu, ujya mu rukundo uri sérieux. Ujya kuvuga ngo ex wanjye yagarutse, ex wawe yagarutse yagiye he? None ibyo bintu sha biri mu bashuti banjye benshi. Agakundana n'umutipe ubona ari sérieux, umukobwa akavuga ati: "Noneho Alice, mbaye sérieux, mbaye sérieux, njye nsubiye mu rukundo." Ukajya kumva ukumva amasikini y'umuhungu ngo: "Rero urabona ngo ex wanjye, ngo iwacu bari bamuzi, ngo urabona sinamureka." Masikini we, ndarumva. Ngo mama, babona ngo hari n'ukuntu bakundana. Nyine, ngo barakundana, ngo gushaka undi ntibya.